Reka tubifurize ibihe byiza mukomeje gukurikira gahunda za TV ndetse na Radio 1 twinjiye mu mwanya w'ikiganiro imbona nkubone. Mu kiganiro imbona nkubone tuganda ku nsanganyamatsiko zigiye zitandukanye zaba zijyanye n'imiyoborere, uburezi, amategeko, umuco n'ibindi bigiye bitandukanye. Uyu munsi rero muri aka kanya tugiye kugana ku bijyanye n'ububanyi n'amahanga. Muri kumwe nanjye Olivier Ngabirano, ariko sindi jyenyine, ndi kumwe na Ministre w'ububanyi n'amahanga akaba n'umuvugizi wa Leta y'u Rwanda Dr Vincent Biruta. Tubahaye ikaze muri kiganiro. Murakoze. Dutangira ikiganiro nyirizina, mwatubwira mu ncamake u Rwanda rubanye rute n'amahanga muri iki gihe? Muri rusange u Rwanda rubanye n'amahanga neza, kuko nk'uko mubizi ibihugu byagiye byinshi byagiye byongera mu bifungura za ambasade hano mu Rwanda, ndetse n'u Rwanda rwagiye rufungura amarembo mu minsi ya vuba. Muzi ko twafunguye ambasade nshya, abwira nko muri Qatar twafunguyeyo ambasade vuba aha, n'ahandi twagiye tugenda twongera ibihugu dufitemo za ambasade uko imyaka yagiye itaha. Ibyo byose rero byerekana ko umubano wifashe neza, kandi ubwo mvuze Qatar hari n'ibindi bihugu twagiye dufunguramo nyuma, za Zimbabwe naho ntabwo ari kera, ndetse biracyakomeza. Kandi na za ambasade zihagarariwe mu Rwanda zagiye ziyongera uko umwaka ugiye utaha, kandi icyo ni ikimenyetso kimwe gusa, ariko hari n'ahandi wabirebera uko tubona abashyitsi batugenderera, abitabira inama zibera hano, ndetse n'abakuru b'ibihugu bakora ingendo mu gihugu cyacu, ndetse n'abatumira umukuru w'igihugu wacu kubasura cyangwa se kwitabira inama zitandukanye ziba hirya no hino ku isi. Ibyo byose ni ibimenyetso wareberaho ukabona ko umubano w'u Rwanda n'amahanga wifashe neza. Reka tugaruke hano mu karere k'ibiyaga bigari, by'umwihariko agace u Rwanda ruherereyemo. Hashize imyaka igera mu 13 u Rwanda rugiye mu muryango wa Afurika y'Iburasirazuba. Kugeza ubu mubona ari izihe nyungu u Rwanda rumaze gukura muri uwo muryango? Inyungu ni nyinshi, navugamo zimwe z'ingenzi. Mpereye ku ya mbere ijyanye no guteza imbere ubucuruzi hagati y'ibihugu bigize uyu muryango wa Afurika y'Iburasirazuba. Uzi ko havanyweho amahoro ku bicuruzwa bikomoka muri ibyo bihugu. Ubwo rero birumvikana ko ubucuruzi hagati y'ibihugu bigize uyu muryango bwiyongera kubera ko amahoro yavanyweho. Ikindi cya kabiri navuga ni uko havanyweho inzitizi zidashingiye ku mahoro zari zibangamiye ubucuruzi muri bihugu bigize umuryango wacu. Kuva mu mwaka wa 2009 tuzi ko havanyweho bene izo nzitizi zigeze ku 199. Muri izo 70 muri zo zari zibangamiye u Rwanda ku buryo bw'umwihariko. Iyo tuvuga bene izo nzitizi nabaha urugero, nuko mu cyo twita muhora wo hagati, ni iriya nzira iva ku cyambu cya Dar es Salaam iza i Kigali iza mu Rwanda, hari iminzani 8 amakamyo apakiye ibicuruzwa yanyuragaho avuye ku cyambu, hagararaga inshuro 8 kuri iyo minzani. Yaragabanyijwe ubu ni 3 gusa, kandi nayo ni iminzani igezweho ku buryo idakereza abatwaye izo modoka, birihuta kurushaho. Izo ni inzitizi rwose imwe igaragara yavuyeho, kandi ifite icyo yahinduye ku bijyanye n'urujya n'uruza rw'ibintu, cyane cyane biva ku byambu bya Mombasa cyangwa Dar es Salaam biza mu Rwanda. Ikindi navuga cyagezweho ni nk'aho dufite umupaka umwe duhuriyeho uhuze ibihugu, navuga nk'umupaka wa Rusumo, umupaka wa Nemba ubwo ni Burundi, ndetse n'umupaka wa Gatuna uri hafi kurangira. Ku ruhande rw'u Rwanda byararangiye, Uganda baracyabikora. Ibyo rero bituma nanone ibijyanye no kugenzura impapuro n'iki z'abagenda birihuta cyane, kubera ko icyo gihe ibihugu nka bibiri bihuriye kuri uwo mupaka biba bikorera hamwe, bikihuta. Ntubanze ngo ukore ku mupaka umwe nurangiza ujye ku wundi nabo bongere babikorera hamwe, bikihuta. Kandi iyo mipaka bagiye bongera amasaha yo gukora ku buryo hari kuri amasaha 28 kuri 28. Ibyo rero bituma abantu bagenda buri gihe, ndetse n'ibicuruzwa bigakomeza kugenda
igihe cyose. Ikindi navuga dufite na gasutamo imwe. Ubundi iyo winjiraga mu bihugu bigize uyu muryango w'Iburasirazuba, tuvuge uzajya ibicuruzwa bikinjirira Mombasa, wagombaga kunyura kuri gasutamo yo muri Kenya. Waza ukagera Uganda, ukagera kuri gasutamo ya Uganda. Ukaza ukagera kuri gasutamo y'u Rwanda, naho ugenda ukora ibyo kwerekana ibicuruzwa wazanye, bakabigenzura, niba ari byo wishyura ukabyishyura, byari inshuro nyinshi. Ubu rero gasutamo ni imwe muri uyu muryango wacu. Iyo winjiye muri uyu gihugu kimwe kigize uyu muryango, uba winjiye aho ngaho, gasutamo ni imwe, ntabwo uza kongera kugira ibyo ukorera kuri buri mupaka wambutse, niyo uvuye mu gihugu ujya mu kindi. Ibi rero byagabanyije ikiguzi cyo gutwara ibintu byonyine, n'uburyo kujya muri izo mpapuro zerekana ibyo uzanye, aho winjiriye n'ibiki. Tuvuge unyuze Mombasa byatwaraga amadolari 600 ku ikamyo imwe. Ubu ngubu ni 150 gusa, n'amadolari 150. Naho kunyuze ku cyambu cya Dar es Salaam byari amadolari nka 400. Ubu nayo yaramanutse agera ku 150. Ariko cyane ibirana n'iminsi byamaraga ibyo byose. Kugira ngo uve Mombasa n'ikamyo ugere i Kigali byasabaga iminsi nka 21. Bishingiye ko ugomba kugenda uhagarara kuri buri mupaka werekana ibyo ibicuruzwa byawe n'ibindi. Ubu byaragabanutse bugera ku minsi 4-5, mu gihe kuva Dar es Salaam byamaraga iminsi 18 kugira ngo ugere i Kigali, ubu ngubu ni iminsi 3-4. Urumva rero ko byagabanyije iminsi abantu bamara, kandi uko bamara iminsi myinshi urumva baba bagomba kugira n'ibibatunga, kandi nako ibicuruzwa biba bitinda mu nzira. Harimo inyungu nyinshi cyane rero zavuyemo. Ibindi wenda navuga ni ibijyanye no gukoresha indangamuntu cyangwa se ikarita y'abanyeshuri kujya muri ibihugu bya Kenya, Uganda n'u Rwanda, ndetse n'ibijyanye n'itumanaho, aho telefone hari amahoro yavanyweho atuma iyo uri mu Rwanda cyangwa se uvugana n'uwo muri Kenya mukoresha nk'aho waba uvugana n'umuntu uri mu Rwanda gusa, no muri Uganda nuko. Ibyo rero ni bimwe by'ingenzi navuga, bitari byose, ariko ibi byose maze kuvuga u Rwanda rwabivanyemo inyungu, cyane ko u Rwanda ari igihugu kitagera ku nyanja, kidafite icyambu. Urumva ni inyungu zikomeye ku gihugu cyacu ushingiye kuri ibi ngibi bimaze kuvuga. Hari ingingo ukomeje bijyanye n'indangamuntu byo kuko ushobora kujya muri Kenya ukoresha indangamuntu nta kibazo, ukajyayo. Ushobora kujya muri Uganda ukoresha indangamuntu, ariko hari ibihugu bitemera indangamuntu nka Tanzania ndetse n'Uburundi, nubwo nabyo biri muri umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba. Iyo mbona atari imbogamizi ku rujya n'uruza rw'abantu, ibyo mwumvikanyeho? Muri bene iyi miryango niko bigenda. Ntabwo ibihugu byose bigendera rimwe, hari bisaba kwitegura birenzeho. N'ubwo bwose Tanzania, Burundi biracyakenera passport kugira ngo umuntu ajyeyo, cyangwa se ku Burundi ubanza na laissez-passer zikibaho. Ariko nibura ubuzi ngo nta visa ukenera cyangwa iki, hari ibyo biba byoroshye. Ariko ibyo nakubwiraga nuko muri iyi miryango ariko bigenda hafi yose uzakurikirane n'umuryango w'ibihugu by'i Burayi. Burya hari abakoresha ifaranga rimwe, hari abandi bakiri mu nzira kugira ngo nabo bazabigereho. Hari abari muri ntuza bita Schengen ya visa, bakoresha visa imwe, hari abandi batabirimo. Bisaba rero rimwe na rimwe ku bihugu bimwe bigenda byitegura bikajya muri gahunda iyi igihe kigeze. Ni ibisanzwe byakabaye byiza twese ariko bimeze tukabigendera rimwe, ariko bijya byemerwa ko igihugu kimwe cyangwa ikindi kiba kiretse kwinjira muri iyi gahunda kikabanza kikabyitegura neza kikabijyamo. Ntabwo ari ibintu bidasanzwe muri aka karere kacu. Tugikomeza kuri umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba, hari ibihugu bibiri, Somalia ndetse na Kongo Kinshasa cyangwa se Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, byasabye ko nabo byawujyamo. Kugeza ubu ubusabe bwabyo bugeze? Ubusabe iyo butanzwe hari inzira bicamo kugira ngo byemezwe. Hari n'itsinda rijyaho kugira ngo rijye gusuzuma, itsinda rirebe niba ibigomba kuzuzwa byuzuye, noneho rigakorera raporo izindi nzego, harimo cyane urwego rw'abakuru b'ibihugu aribo bafata
ibyemezo kuri Kongo. Rero ngira ngo hari inama yari iteganyijwe y'umuryango igenda isubikwa biturutse ku busabe bw'ibihugu bimwe na bimwe kubera gahunda zindi, ariko ubu turatekereza ko izaba hagati mu kwezi kwa gatatu. Ubwo busabe bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo buzasuzumwa, hanyuma ubwo bakuru b'ibihugu nibabyemeza hajyaho rya tsinda navugaga ryo kubisuzuma rizatangira raporo, hanyuma icyemezo gifatwe. Ubu no kuri Somalia niko bizagenda, wenda ntabwo babitangiye ntabwo basabiye umunsi umwe, ariko bigenda inzira niyo ngiyo. Hanyuma reka tugaye ku Rwanda n'igihugu cy'u Burundi. Ni ibihugu byose biri muri uyu muryango wa Afurika y'Uburasirazuba, ariko ubona ko abanyarwanda bagenda bikandagira kujya i Burundi. U Rwanda n'u Burundi banye gute muri iki gihe? U Rwanda n'u Burundi ngira ngo murabizi guhera mu mwaka wa 2015 habaye ibibazo aho Burundi bagize ibibazo byabo by'ubuyobozi ndetse haba n'amakimbirane. Bahitamo ko bazajya bavuga ko ayo makimbirane yose, ibyo bibazo byose bafite bituruka ku Rwanda. Ni ibintu byabayeho, batoreze kenshi muzi imyigaragambyo bagiye bakoresha, ndetse no mu minsi yashize baravugaga ngo twarabateye, ingabo zacu zarabateye, mwarabyumvise. Nyamara ariko twebwe ku buryo bw'umwihariko tuzi ko kiriya gihugu cyagiye kigira uruhare mu gufasha imitwe ishaka guhungabanya umutekano w'u Rwanda. Muzi ibitero byabaye za Nyaruguru, muri Nyungwe bishe abaturage, batwika imodoka, bakomeretsa abandi. Ibyo bitero byarakumiriwe, bamwe bari bateye barahagwa, ariko abandi barafatwa, ariko hari n'abambutse n'abahunze bagahungira i Burundi bakakirwa. Dufite ibimenyetso bihagije, hari n'abafunzwe bafashwe baba bari muri ibyo bitero cyangwa barafatiwe ahandi. Muzi bafatiwe muri Comoros bakamwohereza. Abo bose bagiye babyemeza bakerekana n'uruhare icyo gihugu cyagize mu kubafasha muri ibyo bikorwa byabo. Ibyo ni uko bimeze, ntabwo ari ibya kera byo kuturega ko twabateye. Ngira ngo mu kwezi kwa 11 ku mwaka ushize nabyo mwarabyumvise. Dutekereza ko kubera ibibazo byabo bagize imbere mu bibazo bya politike n'amakimbirane yabo, nta n'ubu bitararangira, bashatse, ngira ngo guverinoma y'ubundi yashatse uburyo isobanurira abaturage ko ibibazo byabo nta bibazo bihari imbere, ariko ibibazo bituruka hanze. Ibyo ni ibintu bijya bibaho, nabo niko babyitwayemo, ariko twizera ko uko iminsi igenda bazagenda n'abashyira mu gaciro, bakabona ko bakwiye kubana n'abaturanyi neza kugira ngo babashe no gukorera abaturage babo bigire muri gahunda yo guhangana n'ibibazo nyabibazo, ibyo by'ubukene n'ibindi byose bijyanye no kwiteza imbere. Turibwira ko nibyo twifuza, kandi twebwe mu Rwanda twiteguye ko igihe bazabishakira twajya muri uwo murongo. Twumva ari ufite akamaro, ufite akamaro ku Burundi, ufite akamaro ku Rwanda, ufite akamaro ku karere kose. Twe niwo murongo turimo, ubwo igihe nikigera biteguye ngira ngo tuzafatanya iyo nzira. Hanyuma kuva mu kwezi kwa 4 2015 mu gihugu cy'u Burundi nibwo nkuko mubikomoje habaye ibyo bibazo byatumye abaturage babo bahunga, bamwe bakaza mu Rwanda abandi bakajya muri Tanzania. Haba hari ibiganiro mujyana leta y'u Burundi ku buryo izi mpunzi z'abarundi ziri mu Rwanda zazasubira mu Burundi nkuko Tanzania bigenje icyura impunzi z'abarundi zari muri Tanzania? Ibibazo by'impunzi, ubundi impunzi zaba zifite icyo zahunze. Icyo dukora twebwe ni ukuzakira, kandi hari n'imiryango ibishinzwe, umuryango mpuzamahanga, umuryango wa Loni ushinzwe ibibazo by'impunzi. Gahunda iyo ari yose rero ijyanye no gusubiza impunzi mu bihugu byabo inyura muri izo nzira. Twebwe uba wabakiriye, ariko bo nibo ubwabo bagomba kumenya ko noneho igihe kigeze cyo kuba bataha babona umutekano wabo utahungabana, hanyuma tukabicisha no muri iyo miryango. Hakabaho abashaka gutaha bakanyura mu nzira zizwi zemewe, kandi bakataha ari bo babyihitiyemo. Ntabwo tubirukana, kandi nta n'uwo tubuza gutaha yabishatse, ariko bikanyura mu nzira zemewe, n'iyo miryango mpuzamahanga ikabigiramo uruhare.
nuko twebwe tubigenza. Kuganira gutya ku bubanyi n'amahanga, umuntu yumvise insanganyamatsiko y'ububanyi n'amahanga atekereza ku Rwanda na Uganda. U Rwanda na Uganda hari inama zabereye i Rwanda, hari inama zabaye mu kwa 8, mu kwa 9, mu kwa 10 kwiza magingo ya zigenda ziba. Kugeza ubu umubano w'u Rwanda na Uganda, ubwo wenda munaza no kutubwira ko nama iherutse icyayivugiwemo, uhagaze ute? Byose wabivuze. Umubano w'u Rwanda na Uganda watangiye guhungabana mu mpera, ibimenyetso byagaragaye mu mpera z'umwaka wa 2017 ubwo batangiraga kujya bafata abanyarwanda bakabahohotera, bagakubita, bagafunga kuko batubereje amategeko, ndetse bamwe bakaza ku gihe kikagera bakaza bakajugunya ku mupaka, bakagenda nta umuntu bagasunika kaza mu Rwanda. Niko byatangiye, hama birakomeza bigenda byiyongera, bafata abantu bagakubita, bakica bamwe, abandi nuko byagiye bigenda. Ariko byose ikibitera intangiriro ubundi ni umugambi Uganda yafashe wo gufasha cyangwa se ndetse no gushyira hamwe abantu bashaka guhungabanya umutekano w'u Rwanda, imitwe itandukanye irimo za RNC, irimo za Rudurunana, za FDLR. Murabizi, muribuka neza ko hari n'abantu bafatiwe ku mupaka bavuye muri Uganda baturutse muri Congo, n'abari muri zo za Rudurunana cyangwa za FDLR, barafatwa boherezwa mu Rwanda, kandi bari bavuye muri izo nama zo guhuza ibikorwa by'iyo mitwe itandukanye ihuriye ku mugambi wo guhungabanya umutekano w'u Rwanda. Ariko nubwo buri wese wakoraga kwawo, ngira ngo leta ya Uganda yo yari yafashe gahunda yo kubahuza kugira ngo bakorere hamwe, bagire imbaraga, noneho ibashyigikire. Ibibazo nuko byatangiye, n'abariya bose bagiye bahohoterwa. Abenshi bahohoterwaga ku mpamvu ebyiri. Babitaga ko ari bamaneko baje gutata ngo bamenye ibyo leta ya Uganda ikora. Urumva hari impamvu bikekaga, ndetse bagakeka ko ubundi bari bakwiye kuba hari n'intasi zijya kumva kureba ibyo bakora, nuko bikekaga. Icya kabiri, abandi bahohoterwaga ni abantu babaga basabwe kujya muri iriya mitwe ishaka gutera u Rwanda, bakabyanga. Babyanga, ni kimwe kuvuga ngo batwumviye ubusa, reka tukumvishe, bakabahimbira ibyaha, bakabahohotera, bakabafungira ahantu hatanemewe, bakabaho bageraho rimwe na rimwe bagafata bamwe bakabajugunya ku mupaka w'u Rwanda, abandi bakakomeza bakabafunga, n'ubu baracyahari. Ariko nongere mujye ko ubundi intangiriro y'ibyo byose ni umugambi leta ya Uganda yacuze wo guhungabanya umutekano w'u Rwanda, ihuriza hamwe iriya mitwe itandukanye, bakabaha uburyo bwo gukora, ni nko gufata abo banyarwanda tuvuga abo bahohoterwa, haba harimo abagize bene iyo mitwe bakorera hariya mu bwisanzure, ndetse si n'ubwisanzure gusa kuko bafite inkunga igaragara y'inzego z'umutekano zo muri kiriya gihugu. Ibintu nuko byatangiye, n'impamvu niyo, nuko bimeze. Nk'uko bivuze rero, byagiye bikura, bigeze igihe ibihugu bimwe nka Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo na Angola, abayobozi babyo bavuga bati reka turebe icyo twafasha kugira ngo ibibazo bikemuke. Habaye inama nyinshi, yanyuma niyabereye Gatuna, kuko iyo nama ari nayo nagomba gukomozaho cyane. Ku itariki 21 z'ukwa kabiri nabonye musinye amasezerano, hari amasezerano mwasinye n'inama yahuje abakuru b'ibihugu byombi. Ayo masezerano mwashyizeho umukono akubiyemo iki? Amasezerano twashyizeho umukono ni amasezerano yo guhererekanya abanyabyaha, niba ariko navuga abantu bakatiwe n'inkiko bakoze ibyaha mu Rwanda cyangwa muri Uganda, bakatirwa n'inkiko. Burya haba amasezerano ahuza ibihugu kugira ngo bajye bahererekanya bene abo, niyo yarakatiwe aze kurangiriza igihano mu gihugu cye. Niyo masezerano twasinye. Ariko rero buriya gira ngo mu gihugu cya Uganda niko bigenda, agomba guca no mu nteko ishinga amategeko kugira ngo atangire gushyirwa mu bikorwa. Tukaba twizera ko nabyo bizakorwa kugira ngo agire agaciro, atangire kubahirizwa. Ubundi bindi mwumvise ni itangazo ryavuye muri iriya nama
bivuga ko icy'ingenzi kirimo Uganda yahawe iminsi 30 kugira ngo ikemure ibibazo bitandukanye twagiye tubagezaho bishingiye cyane cyane guhohotera abanyarwanda, ariko nanone no guha rugari iriya mitwe igamije guhungabanya umutekano w'u Rwanda. Si ukubaha rugari gusa, ni no kubafasha bakorana n'inzego z'umutekano za Uganda muri ibyo bikorwa byose byo guhohotera abanyarwanda, ariko ikigambiriwe mu by'ukuri akaba ari uguhungabanya umutekano w'u Rwanda. Ibyo byose rero n'ejo twarongeye tubibagezaho byose, ari abafunzwe bafungiwe ubusa muri ubwo buryo, ari ibyo bikorwa bakora byo gufasha abagize iyo mitwe, byose twabibagejejeho kugira ngo muri ya minsi 30 yatanzwe babe babikemura. Baramuka babikemuye rero abakuru b'ibihugu bavuga ko bakongera guterana mu minsi 15 ikurikiyeho kugira ngo barebe intambwe yatewe, noneho niba basanze bishimishije n'imipaka ikongera gukora uko bisanzwe, uko byari bisanzwe, hanyuma ubwo n'umubano ugatangira kugenda usubirana hagati y'u Rwanda na Uganda. Hanyuma mu byo mwasabaga, mu byo leta y'u Rwanda yasabaga Uganda, harimo no kurekura abanyarwanda ifunze barengana nk'uko mwabivuze. Hanyuma aba banyarwanda ubona ko Uganda banje gufungura 9, nyuma ifungura abandi 15, biri mu nzira nziza ku buryo n'abandi bazafungura bose muri iyo minsi 30. Ibyo nibo babimenya kuko hari abo bagiye barekura, ariko hari n'abandi bagiye bafata. Ubushake bafite rero sinzi uko bungana, ubundi bashobora no kubikemura no mu gihe gitoya, ariko byose bituruka ku bushake bwa politiki n'icyo mu by'ukuri guverinoma ya Uganda ishaka kugeraho. Niba ishaka umubano mwiza n'u Rwanda, ibyo byose byakemuka vuba, ariko biriya nabyo ubwabyo byakozwe nabyo ni byiza ariko ntibihagije, hari byinshi bigikenewe gukorwa kugira ngo mu barekuwe ejo bundi harimo 2 bagize uruhare muri cya gitero cyo mu Kinigi cyo mu kwezi kwa 10 ku mwaka ushize, ariko hari 2 b'ingenzi basigaranye. Bumva ko bagenda bavungura gatoya ntibakore igikorwa ngo kirangire. Ibyo byose ubundi babishatse, hari ubushake bwa politiki, ntabwo byamara n'icyumweru, ariko ubushake bafite nibwo tutazi uko bungana. Hanyuma babona bakuru b'ibihugu bahurira ku mupaka wa Gatuna, benshi batekereje ko umupaka wa Gatuna ugiye kongera kuba nyabagendwa nyuma y'umwaka ko twavuga ufunze. Tuvuge ko muri iyo minsi 30 Uganda iramutse yubahirije ibisabwa, uri umupaka wa kongera kuba nyabagendwa. Mu by'ukuri niriya nama ijya kubera hariya nuko Uganda ikomeza gushaka kwerekana ko ikibazo kiriho ari ikibazo cy'umupaka ngo u Rwanda rwafunze. Ariko u Rwanda icyo twakoze igihe abaturage bacu bari batangiye kujya bahohoterwa hariya, bakubitwa, bafungirwa ubusa, kandi bagafungirwa n'ahantu batemewe, twabwiye abaturage ko nta mutekano bafite mu gihe bagiye Uganda. Tubasaba ko bagabanya ingendo hakurya cyangwa bakazivaho, kubera ko twabonaga abantu bagenda bagahohoterwa uko buri munsi. Ibyo rero birumvikana ko niba Uganda ihangayikishijwe ubucuruzi ntabwo ari ugushyira ibintu mu nzira ngo byijyane byicuruze, n'abantu babikora, n'abantu bacuruza, n'abantu bahahirana, ntabwo ari ibintu ubwo ushobora gushyira ibintu, ushobora gucuruza n'umuntu mutabonanye bikoreshejwe mu nzira z'ikoranabuhanga bibaho. Ariko umupaka wacu ntabwo uko byari bimeze, n'abantu bajyanaga ibicuruzwa cyangwa bakajya kubishaka muri Uganda, cyangwa ba Uganda bakaza kubishaka mu Rwanda. Mu by'ukuri rero turanavuga ngo umupaka urebye neza nibo bawufunze. Ni Uganda yafunze umupaka igihe yafataga gahunda yo kugihohotera abanyarwanda bagiyeyo. Nibo bawufunze, igihe bazashakira bazawufungura. Twe nta nzitizi twabona mu gihe tubona umutekano w'abanyarwanda hariya nta kibazo ufite. Rwose twabwira abanyarwanda bati mukomeze urujya n'uruza, ibihugu bibanye neza, umutekano urahari, bitabujije ko bakora ibyaha bakurikiranwa, natwe niko bigenda. Ariko mu by'ukuri umupaka niwo bawufunze, umunsi wakemuye biriya byose umupaka bazaba bawufunguye, twebwe nta kibazo byatera, kandi byateye iyo ntambwe
n'izindi zaterwa mu bijyanye no gusubiranya umubano hagati y'ibihugu byombi. Mbere yuko tuva mu karere k'ibiyaga bigari, sinabura gukomoza ku ngingo ivugwa cyane muri aka karere ya balkanisation muri Congo. Bakavuga bati Congo Kinshasa, balkanisation ubwo ni ukuba yacikamo ibice ikavamo ibihugu birenze kimwe. Bakavuga bati u Rwanda rwaba ruri inyuma y'iyo balkanisation. Abatekereza gutyo cyangwa se abavuga gutyo mwabasubiza ngo iki? Iriya ni politiki y'abantu bamwe batekereza ko hashize imyaka hari abantu batekereza ko abanyekongo batekereza ko kugira ngo babemere babe bagira n'amajwi mu banyekongo bagomba kuvuga nabi u Rwanda bakerekana ko bo bashobora guhangana n'u Rwanda cyangwa se ko u Rwanda rufite imigambi mibi kuri Kongo. Ibyo gucamo ibice Kongo kugira ngo mu myaka yashize hari igihe byigeze kuza byandikwa mu nyandiko by'imigambi yo gucamo ibice bagafatanya bimwe n'ibihugu bigize aka karere. Ni ibintu byagiye bihimbwa n'abanyapolitiki noneho bikagira igihe bigatuza, hanyuma igihe cyagera cyane cyane gishingiye ku bikorwa bya politiki biriho, niba hari amatora yegereje cyangwa niba hari utekereza ko mu myaka ingahe ashobora kuziyamamaza ashaka abamuyoboka, agaca inzira y'ubusamo. Inzira y'ubusamo ni ukuvuga ngo ngewe nzahangana n'u Rwanda, buri u Rwanda niba rushobora rufite gahunda imigambi mibisha kuri Kongo. Hanyuma bamwe ukumva babigiyemo, mu minsi ishize n'abanyamadini bari babigiyemo, ariko burya umunyedini cyangwa undi wese niba yaba yita ko ari mu miryango itari iya leta n'ibindi, iyo yagiye muri ibyo bikorwa bagiye muri politiki, ushatse bose babita abanyapolitiki. Ni abo ngabo rero bagira batya bakavumbuka ukabona bagaruye ibyo bintu, ariko nta byigeze bibaho ku birebana n'u Rwanda, nta n'ibiriho, ngira ngo nta n'ibizabaho, kuko muri iki gihe gahunda yo kujya gushwanyaguza ibihugu ngo bicemo ibindi bice, iyo yaba gahunda y'abanyagihugu ubwabo, ariko ntabwo yaba gahunda iturutse ku baturanyi. Ibyo ari byose ntabwo ariyo gahunda u Rwanda rufitiye Kongo. Reka tuve muri akarere k'ibiyaga bigari dusimbukire hirya gato. Hari ibyo mwakomojeho muvuga mu kwagura umubano n'amahanga, cyane cyane umubano ushingiye kuri za ambasade. Muvuga ko ari ambasade nshya iri Rabat muri Maroc, hari ntabwo nazivuze zose, hari izo ngizo uvuze, Accra, hari Rabat muri Maroc, hari Qatar, hari mu bihugu byiyunze by'Abarabu, hari ambasade nyinshi zagiye zifungurwa. Nuko ntabwo izo ni izafunguwe ejo bundi vuba aha ngaha, ariko na mbere yaho gato hari ziriya zo muri Zimbabwe, ntabwo ari iza kera, zo muri Angola. Narinzi komojeho kugira ngo imyaka ikurikirana zigenda ziyongera, ntabwo zigabanuka, kandi n'ibihugu bifungura za ambasade hano mu Rwanda. Narinzi komojeho ngamije kugira ngo ndebe kugira ngo mushyire mufungura ambasade mu gihugu kiniki, mushingira kuki? Hari impamvu nyinshi. Cyambere ni umubano uri hagati y'ibihugu byombi, ndetse n'icyifuzo cy'abakuru b'ibihugu yuko umubano watera indi ntambwe. Ndetse ntabwo ari umubano gusa, yabishingiye no kuri gahunda z'ubutwererane cyangwa se z'ubucuruzi bushobora kuba hagati y'ibihugu byombi. Ibyo byose rero iyo byuzuye igihe kiragera abantu bakavuga ati kugira ngo byihute, kugira ngo bikurikiranwe neza, bikenewe ko habaho abaduhagarariye muri ibyo bihugu ubwabyo. Ubundi bikanashingira ko mu bihugu bimwe na bimwe usanga hariyo n'abanyarwanda benshi. Hari impamvu nyinshi zishingirwaho, ariko icyo ugomba kubona mu gufungura ambasade ni ukuvuga ko ibihugu biba byiyemeje kugira urundi rwego bishyiraho umubano wabyo mu buryo bwa politike, mu buryo bw'ishoramari, mu buryo bw'ubucuruzi n'ibindi. Nicyo biba bisobanuye. Hanyuma ku mbuga nkoranyambaga za YouTube, social media zigiye zitandukanye, usanga hari abantu bavuga nabi u Rwanda bagamije kuruhungabanyiriza umutekano no kurusebya. Abo bantu hari uburyo mwashyizeho bwo guhangana n'abantu bavuga nabi u Rwanda banyuze ku mbuga nkoranyambaga? Uburyo bwa mbere buriho ni uko dufite inzego za leta zitandukanye, nazo zifite uburyo zikora mu buryo bwo gutangaza n'ibyo zikora. Ubwabyo ngibyo ni ibintu bikomeye. Dufite n'itangazamakuru rya leta,
ariko dufite n'izo nzego zose zigomba gutangaza ibyo zikora, politiki z'igihugu zigatangazwa, ingamba, imishinga ikorwa byose bigatangazwa kandi bikajya ahagaragara uko bishoboka kose. N'izo za ambasade twavugaga ni uburyo bwo kugira ngo n'u Rwanda rumenyekane na gahunda rufite, politiki rugenderaho mu nzego zitandukanye, byose ni uburyo. Dufite ariko n'inzego za leta ku buryo bwihariye, dufite ibiro bya guverinoma bishinzwe nabyita ibiro by'umuvugizi wa leta, Office of Government Spokesperson, bikorera hano muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane. By'umwihariko bafite n'iyo nshingano yo gutangaza ibikorwa bya leta, ariko no gukurikirana ibyo bitangazwa biba bibangamiye inyungu z'igihugu, ndetse no gusobanura gutanga inkuru nyazo zibirebana n'igihugu cyacu, bakerekana n'isura nyayo y'igihugu cyacu. Ariko biriya by'itumanaho aho tugeze muri iki gihe, ngira ngo nk'uko ubibona, ujya ubona abasebanya, bamwe bari muri iyo mitwe navugaga cyane cyangwa se bayishamikiye, abandi bagendera ku ngengabitekerezo ya jenoside, bari hirya no hino. Abo ngabo ujya ubabona, ariko ubona ko niyo bagize ibyo batangaza, hari n'abandi banyarwanda babasubiza. Abanyarwanda nabo bakunda igihugu cyabo kandi basobanukiwe na gahunda nziza za guverinoma, nabo barasubiza. Biriya rero ntabwo ari ibintu bya guverinoma gusa, ntabwo ari ibintu by'inzego zayo gusa, n'abantu ku giti cyabo bagomba kubigiramo uruhare, ndetse n'itangazamakuru muri rusange. Namwe ubwanyu abanyamakuru mukorera mu Rwanda, muba muzi ukuri, muba muzi ibyiza bikorwa, muba mufitemo uruhare kugira ngo munyomoze na biriya bitangazwa n'abo ngabo, ariko kubanyomoza kwiza ni no kwerekana ibintu nyabyo biri mu gihugu, kuko nk'uko mwabibonye bimwe n'ibintu banahimba, bagashyira ibintu aho ngaho. Ariko burya iyo haje abandi berekana noneho ibiriho, ibigerwaho, kandi bakerekana n'abaturage ko babyakira n'uko babyishimiye, burya nta kunyomoza kwiza kuruta uko nguko. Hanyuma nk'umuvugizi wa leta y'u Rwanda, u Rwanda ruhora mu mwanya mwiza muri gahunda doing business, korohereza ishoramari. Ni izihe ngingo z'ingenzi wabwira kuri iki kiganiro ku buryo n'umuntu uri hanze y'u Rwanda avuga ati koko mu Rwanda ntajya gushora business ishingiye kuri iki kintu? Ni ibihe bikurura abo banyamahanga? Rege by'ingenzi bikomeye ni n'umutekano. Umutekano uri mu gihugu, icyo ni ikintu gikomeye cyane. Ikindi ni n'izo ngamba ziba ziriho zo kugira ngo niba uje gushora imari mu Rwanda umenye aho unyura, utagiye kujanajara hirya no hino. Muzi ko dufite urwego rubishinzwe, RDB, kwakira abo bose kandi rukaborohereza no kubona serivisi baba bakeneye, zaba izijyanye n'imisoro, zaba izijyanye n'ubwiteganyirize bw'abakozi, byaba ibijyanye no kubona amashanyarazi n'ibindi, bakabibonera ahantu hamwe ku buryo bworoshye. Kandi rero ubwo ngubwo rero n'ibyo ngiye bya doing business, hari ibintu bigenderwaho bitandukanye bigenda bisabwa ko tubyuzuza, ndetse tukagenda tubinoza ku buryo uko umwaka utashye tuba tuzi ngo hari intambwe twateye. Ariko buriya iyo tuvuga biriya byo korohereza abashoramari, rimwe na rimwe abantu bumva abanyamahanga, ariko n'abanyarwanda ni abashoramari. Biriya byose bikorwa tugomba kumva ko natwe ubwacu bidufitiye akamaro. Ndaguha nk'urugero, iyo tuvuga ngo bareba igihe gisabwa kugira ngo ushaka kubaka abone ibyangombwa bimwemerera kubaka. Niba iminsi yari 120 ingahe, irenze 100 ikamanuka ikagera muri 80 tuvuge, ariko tukamenya ko hari aho bikorwa mu cyumweru kimwe cyangwa bibiri, tuba dukwiye kurebera no kuri abo ngabo kugira ngo natwe imyumzi tuyimanure. Iyo bikozwe ntabwo ari umushoramari w'umunyamahanga gusa byorohereza, nawe ubwawe ushaka kuyubakira birakorohereza. Byakorohereza ukumva wanabitaye, ntucibwe intege nuko kugira ngo uzabone ibyo byangombwa unyure muri izo nzira bizagufata amezi angahe, mugiye kuguca intege, nawe ukaba wabyitabira kuko ukaba wakubaka. Burya nawe wibikoze ubushoye imari. Ibyo dukora rero ntabwo ari bigamije korohereza abanyamahanga, bidufitemo inyungu natwe ubwacu bidufitiye akamaro.
ibyo byose rero iyo byakozwe kuriya tukareba uko duhagaze bituma tugira ibyo tunoza bifitiye akamaro n'abashoramari b'abanyamahanga batugana bakaba baza ari na benshi ariko natwe ubwacu biba bidufitiye akamaro. Icyo bimaze rero ni uko namwe mujya mubyumva iyo haje abashoramari n'ejo perezida wa repubulika yatashye hoteli Musanze, hoteli nshya, bariya bose ni abanyamahanga baba baraje bashingiye kuri ibyo bati mu Rwanda hari umutekano usesuye, mu Rwanda ibintu byerekeranye no gutangira ishoramari birihuta, ubona barakorohereza mu kubona ibyangombwa, barakorohereza mu kubona amashanyarazi, barakorohereza mu kubona ikibanza, mu kubona ibyangombwa byo kubaka n'ibindi. Ibyo byose babireberaho kandi hoteli nk'iriya ni rwo rugero twari dufashe, ibifitiye akamaro bazayijyamo ariko itanga n'akazi. Yatanze n'akazi mu gihe yubakwaga, yagiriye n'akamaro mu batanze ibikoresho bitandukanye byaguzwe hano, kandi izakomeza igira akamaro kuko n'uyu munsi hari abafite akazi batangiye gukora. Ni ibintu rero bifite akamaro, ni urugero nari ntanze, ariko hari ibindi byinshi, ibibuga by'indege, biriya byambu by'imbere mu gihugu, hari ibintu byinshi, kandi n'abaje bose bakubwira bati twarasomye tureba uko igihugu kimeze, twumva kuko ari ahantu twagenda tugashora imari. Reka tugaruke mu karere k'ibiyaga bigari aho tugiye kureba noneho ku bijyanye n'imishinga imwe n'imwe. Hari imishinga ikubiye mu muhora wa ruguru ndetse n'imishinga ikubiye mu muhora wo hagati. Iyo mihoro ubundi imishinga irimo itandukanye gute? Ni iyihe mishinga yageze ku byo yifuza? Ni iyihe mishinga yadindiye? Uko twumvaga umuhanda wa gari ya moshi, twumva iki? Mwabitandukanyiriza iyo mihoro yombi n'ibiyikubiyemo? Navuga imishinga, ntabwo nayivuga yose, ariko navuga nk'imishinga itatu. Nk'umuhora wa ruguru nigeze kubabwira ibyo kuvanaho amafaranga yishyurwaga mu bijyanye n'itumanaho igihe wabaga uvuye mu gihugu ugiye mu kindi. Ni ikintu gikomeye byavuyeho, ubu ngubu birakora hagati ya Kenya, u Rwanda na Uganda. Ibyo byarakozwe, byaratunganye. Ndetse hari n'imishinga yo guhuza imiyoboro y'amashanyarazi yakozwe mu muhora wa ruguru, ariko imishinga ivugwa cyane muri iki gihe mu muhora wo hagati. Navuga nk'urugomero rw'amashanyarazi ku Rusumo ruzatanga megawati 80, akaba ari amashanyarazi azajya muri Tanzania akaza mu Rwanda akajya n'i Burundi. Ni umushinga uzarangira mu mwaka wa 2021. Ni umushinga rero ukomeye w'ingirakamaro. Bya gari ya moshi iva muri Tanzania iza mu Rwanda, iva Isaka iza mu Rwanda, nabyo ntabwo byadindiye, kuko aho wenda bushatse baba kubyize kudindira kuko ari imyaka myinshi yashize utavugwa, ariko aho byongeye gutangirira ubu ngubu ni uko ari umushinga uba utoroshye. Buriya ni umushinga usaba amafaranga menshi, ni umushinga usaba gukora inyigo zitandukanye, ariko nta cyadindiye, byakomeje kugenda neza. Ndetse mu ruhande rwa Tanzania iriya nzira gari ya moshi igera ku cyambu cya Dar es Salaam yatangiye kuvugururwa aho yari iri, kuko nayo yari ikeneye kuvugururwa kuva Dar es Salaam kugera Isaka. Byaratangiye, kandi ibihugu byombi birakorana kugira ngo n'amafaranga akenewe kugira ngo kuva Isaka kuza i Kigali nabyo bizakorwe. Inyigo zararangiye, ikiriho ubu ngubu ni gushakisha ibigega bitandukanye kugira ngo amafaranga yo gushyira mu bikorwa y'umushinga ushoboke. Ntabwo wadindiye rero, nuko ari umushinga wihariye ubwawo mu bunini bwayo, mu buryo bw'imari ikenewe no mu nyigo zitandukanye zagomba gukorwa, biri mu nzira rero. Repubulika ya Demokarasi ya Kongo igeze gusaba ko nayo yazafatira kuri umuhanda wa gari ya moshi wa Isaka Kigali. Kugeza ubu niko bimeze, nayo uzakomeza Kinshasa? Biracyateganyijwe bityo ko nibura iriya nzira ya gari ya moshi yazagenda, twebwe bitureba no kugira ngo izarenge Kigali igende igere ku mupaka wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, nabo aho bazanyuza bakomeza naho izagera. Ibyo nibwo bireba. Tugarutse ku bijyanye n'umuryango wa Afurika y'Uburasirazuba n'ahazaza hawo,
nabonye hari ibihugu bitinda gutanga imisanzu nk'igihugu cy'u Burundi, Sudani y'Epfo ntabwo batanga imisanzu. Ubona ko kudatanga imisanzu ari ishingiro kugira ngo ifashe umuryango kuba wazamuka, bitashobora gutuma uyu muryango ahubwo usenyuka? Nibyo, imiryango ibeshwaho n'imari ituruka mu bihugu biwugize. Hari ibibazo rero biriya bihugu byagiye bihura nabyo, bimwe ntibiranarangira, bigatuma ndetse bimwe bizi gufashwa kugira ngo iyo misanzu ijye iboneka. Ariko turizera ko ibyo bibazo nabyo bifite iherezo, hanyuma ibyo bihugu nabyo bikazabasha kujya bitanga imisanzu yabyo mu gihe uko bikwiye. Uyu munsi iriya miryango n'umuryango wa East African Community ujya ugira ibyo bibazo bishingiye ko n'abatanga imisanzu hari igihe bakererwa, ariko kugeza uyu munsi umuryango urakora, kandi uko imyaka itangira ngo nuko uzagenda unoza imikorere n'ibihugu bikagenda byubaka mu buryo bw'ubukungu, ku buryo bitazajya biba ikibazo ko imisanzu itangwa uko yateganyijwe kandi igatangirwa igihe. Tugaruke gato kuri diplomasi. Nka Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga, umuvugizi wa Leta y'u Rwanda, birumvikana ni izihe mbogamizi muhura nazo muri diplomasi? Imbogamizi wazirebera mu buryo bwinshi. Icya mbere ni uko ibihugu bikora diplomasi bishingiye ku buryo igihugu gifite. Ubundi n'izo za ambasade twari tuvuga zigenda zifungurwa, hari n'ibindi bihugu byadusabye ko twafungura za ambasade, ariko kubera mikoro bigenda bikorwa buhoro buhoro uko amikoro abonetse, tukareba aho twafungura handi bishingiye ku nyungu zitandukanye nakubwiye. Icya mbere rero nayo mikoro atuma tutagira ububasha bwo gufungura ambasade hirya no hino ku isi, kugira ngo tube dufite uko duhagarariwe muri ibyo bihugu bitandukanye. Ikindi cya kabiri nacyo gifite aho gihuriye na mikoro, ni uko no kugira ngo tugire n'abaduhagarariye mu myaka iri imbere, tugomba kuzagira ibikorwa kugira ngo n'abaduhagarariye tugire n'amashuri yo kubategura, noneho babashe kujya gukora umurimo kuko bateguriwe, babikore nk'uko bikwiye. Hama rero mu mwaka ushize hari n'ibyo guverinoma y'u Rwanda yakoze yo gushyiraho amategeko yihariye agenga umwuga w'abadiplomate bakora diplomasi ku buryo bw'umwuga. Ibyo ngibyo byagiyeho umwaka ushize, byari bikenewe, nabyo tukaba twibwira ko bizagira uruhare rukomeye mu kubaka ubushobozi bw'igihugu mu buryo bwa diplomasi. Kandi muri uyu mwaka tukaba twaratangiye no gushyira mu bikorwa ayo mategeko agenga uwo mwuga, n'abakozi bo muri ba minisiteri ndetse n'abaduhagarariye mu mahanga twatangiye kubashyira mu byiciro dushingiye kuri izo statut zatowe zemejwe n'inama y'abaminisitiri. Ibyo rero bizatuma twongera kuko ubushobozi bw'igihugu mu buryo bwa diplomasi, mu buryo bw'ububanyi n'amahanga, ariko uko amikoro azajya agenda yiyongera niko tuzajya twongera n'amashami ahagarariye igihugu hirya no hino mu buryo bwa ambasade, ndetse n'abakozi ba ambasade n'izo ngizo ziriho tukabongera. Turacyafitemo bakeya badashobora gukora ibintu byose nk'uko twakabyifuje. Ibyo ni intambwe izagenda zikorwa uko amikoro y'igihugu azagenda yiyongera, ariko n'abahari tubongerera ubushobozi, ndetse n'abandi tukabategurira mbere y'igihe kugira ngo baramutse aho akazi, haba muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga cyangwa se muri ambasade, agende yateguwe ku buryo bukwiye, afite ubushobozi yahawe ku buryo ashobora gukora umurimo we nk'uko abisabwa. Hari impunzi zaturutse mu ihembe rya Afurika, mu bihugu za Somalia, muri za Eritrea, Djibouti, zijya muri Libya. Izo mpunzi nyuma u Rwanda rwarazizanye, rwemera ko ruzakira impunzi zigera kuri 500, ariko kuri ubu ziri Gashora mu karere ka Bugesera ko zatangiye kugenda, ziriya mpunzi zose zamaze kubona ibihugu. Ese impunzi zibona ibihugu byo hari uruhare u Rwanda rubigiramo rubashakira ibihugu? Hari zatangiye kugenda, ntabwo ari zose, nta nubwo bagendera rimwe. Hari ibihugu byatangiye kugaragaza ko
bishaka kujya bizatwara bamwe muri bariya. Hari abagiye Canada, hari abagiye Sweden, hari n'ibindi bihugu bigenda bigaragaza ubwo bushake, ndetse hari n'ibihugu bidufasha no mu buryo bwo kwakira ziriya mpunzi, harimo za Norway zirafasha, za Denmark. Birahari byitabira iriya gahunda. Uko ibihugu bibonetse rero biterwa n'ubushake bwabo, bazajya bagenda babona ibyo bihugu. Ntabwo u Rwanda ubwarwo ari rwo rujya gushakisha ibihugu bifata ziriya mpunzi. Iyo ni gahunda izwi mu rwego mpuzamahanga. Hari imiryango itandukanye yabigizemo uruhare, ari umuryango w'abibumbye ukurikirana iby'impunzi, ari umuryango w'ubumwe bwa Afurika. Ni gahunda izwi ku buryo igihugu cyose cyashaka kugira umusanzu gitanga, ari mu buryo bwo kubakira, ari mu buryo bwo kugira ngo buriya bishoboka ko hariho n'abazaguma aha ngaha cyangwa bagasubira mu bihugu byabo baturutsemo. Ibyo byose barabikora, ariko ntabwo u Rwanda ubwarwo ari rwo rujya gukomanga kuri buri gihugu ngo nimuze mutware aba bantu, murebe umubare mwakwakira. Bishingira ku bushake bwabyo, ariko ni gahunda izwi binyuze muri ubwo buryo nakubwiye no muri imiryango mpuzamahanga, ku buryo ntabwo ari ngombwa ko twebwe nk'igihugu tubwira abadiplomate bacu ngo bajye bagenda bingingira ibyo bihugu kwakira bariya bantu. Igihugu cyakoze, u Rwanda rwakoze ibyo rwumvaga byari bikwiye gukorwa kugira ngo ziriya mpunzi zive mu kaga zari zirimo muri Libya, mu bucakara no mu mibereho mibi bari barimo, baveyo tubakire, hanyuma n'abandi nabo bagira uruhare rwabo mu gufasha muri iyo gahunda. Twebwe twatanze umusanzu wacu, ariko ibijyanye no kubashakira ibihugu bajyamo ngira ngo hari abandi babikora. Hanyuma ikirimo kuvugwa muri iyi minsi mu buryo mpuzamahanga ni icyorezo cyatangiye mu gihugu cy'Ubushinwa cya coronavirus, cyangwa se coronavirus. Iki cyorezo murabona hari ingaruka gishobora kugira ku bukungu bw'u Rwanda kugeza amagingo ya byanze bikunze? Iki cyorezo ni icyorezo kimaze kugenda gikwira ku isi hose, cyatangiriye mu Bushinwa n'ibyo, ariko ubu ibihugu birenze 30 ngira ngo bamaze kubona iriya ndwara. No muri Afurika mwumvise muri Egypt babonye umuntu umwe, Algeria babonye umwe, mu gitondo bavugaga Nigeria. Rero ni indwara imaze kujya ku migabane yose y'isi. Rero ingaruka ku bukungu zo ni ngombwa, kuko ibirebye byonyine n'ibyo dukora natwe kugira ngo igihugu cyitegure mu buryo bwo gushaka. N'ubu ngubu ku kibuga cy'indege abantu bahari babaza ibibazo, ubushobozi twashyizeho bwo gupima kugira ngo turebe niba umuntu baketse ko yaba afite ubwo burwayi bakamupima. Ibyo ni ibintu tutari twarateganyije. Twateguye n'aho twashyira abantu baramutse barwaye, tubonye abarwayi cyangwa se abo dukwiye kureba iminsi igaye kugira ngo abo twakeka ko bavuye ahantu hari ubwo burwayi bafite n'ibimenyetso, tukabatereka tubashyira ahantu hihariye tubakurikiranira be kwanduza abandi. Ibyo byose ni ibintu bitegurwa ubu ngubu kandi bitwara imari. Ibyo ni ibintu byumvikana. Murabizi ko twari dufite indege ya Rwanda yajyaga mu Bushinwa itakijyayo kubera kiriya cyorezo. Emwe ubu ngubu n'ikigaragara ni uko abantu bikanze iriya ndwara bagenda bagabanya n'ingendo. Ni ukuvuga hari n'abantu bagombaga kuba bazaza nko mu bukerarugendo nk'aha ngaha bakaba bifashe, cyangwa se natwe tukareba tugasanga ibyiza ari uko baba babaretse. Kuko nk'ubu ngubu kuvuga ngo urakira abantu benshi baturuka muri ibyo bihugu byagaragayemo iriya ndwara, urumva ni ukongera risiki yo kugira ngo iyo ndwara tube twangiza mu gihugu. Ibyo byose rero bigira ingaruka niba abakerarugendo bagabanutse, ndetse niba tekereza n'abacuruzi bajyaga bajya gushaka ibintu mu Bushinwa, bajyaga ari benshi, cyangwa n'ahandi hagaragaye iriya ndwara. Abantu ngo barifashe ku isi yose mu bijyanye n'ingendo bakoraga, kandi muri ibyo byose hari ibidindira. Ngira ngo murakurikirana n'ibibera mu isoko
ibyo bita stock market, biriya by'isoko ry'imigabane y'imari n'imigabane. muyabikurikira muzi ko byaraguye cyane muri iyi minsi. Rero ingaruka ku bukungu ni ku rwego rw'isi yose, byanze bikunze no ku Rwanda hari ingaruka bizagira, ntari namenye uko ingana kuko n'icyorezo kiracyariho, ntawe uzi aho igihe kizamara, ntawe uzi aho kizagarukira, ariko byanze bikunze ingaruka zo zirahari. Hari ibihugu byinshi bigiye bitandukanye byagiye bicyura abaturage babyo bari mu gihugu cy'Ubushinwa, cyane cyane muri mujyi wa Wuhan ahatangiye kiriya cyorezo. U Rwanda hari abaturage mwacyuye abanyarwanda babayo cyangwa nta gahunda ihari? Buriya Wuhan ni intara ya Hubei ubwayo hariyo abanyarwanda bagera ku 155 ngira ngo turabazi, ntabwo twabacyuye. Impamvu tutabikoze kandi bitangiye kwigaragaza nuko iyo icyorezo nka kiriya gitangiye, icyambere gutangira gutwara abantu ubavana aho icyorezo cyatangiriye ubajyana ahandi, ubwabyo bishobora kugira uruhare mu gukwirakwiza iriya ndwara. Utabifashe, utabikoze nk'uko bikwiye, ushobora kuzanamo abantu wenda bari bacyandura batari bagaragaza ibimenyetso, ukabazana indwara ukaba urayizanye. Ikindi ariko buriya no gutwara abantu ubahungisha indwara nk'iriya ntabwo ari ibintu byoroshye nk'uko bavuga ngo hari intambara abantu bahurira aha n'aha tugereze kureza indege bahite bavayo. Bisaba gutwara buri wese ukamuvana aho ari, kandi ukamuvanayo ku buryo ari ugiye kumuvanayo, ari n'uwagiye kuvanayo, niba hari uwanduye atanduza undi, ugomba kugira ahantu bahuriza bagapimwa, ugomba kugira uburyo woherereza n'indege kugira ngo ibatware, naho harimo byateguwe, harimo n'abaganga bo kugira ngo bakore ibyo byose. Ni ibintu biremereye ubwabyo, ariko igikomeye ni uko iyo icyorezo nka kiriya cyatangiye ntabwo kiba cyatangiriye hariya, ariko nta kikubwira ko hari naho kizagarukira. Kandi uko twabitekereje niko bitangiye kumera, kubera ko murareba ibihugu byishoboye byagiye bitwara abantu bari hariya kiriya cyorezo cyatangiriye, ariko uyu munsi nabo noneho cyagezeyo. Ni ukuvuga rero guhungisha umuntu ngo hariya habonetse uburwayi, nta cyemezo, nta kikugaragariza ko aho bahungirishirize ubwo burwayi butazahagera, nabyo ni ibintu ugomba kwitondera. Urabazanye, ubavanye hariya, ubazanye hano, icyorezo nto kirahageze, ubwo ntacyo wowe wakoze, kuko ushobora kumuvana hariya gihunze akaza akajya hano agahura nacyo. Kandi twari twizeye n'ibyo leta y'Ubushinwa yakoraga byagaragaraga ko yabishyizemo imbaraga, abantu baguma aho mu ngo zabo, bababuza kujya bajya ahantu bahurira n'abandi. Icyakora icyo twakoze ni uko twahaye ubushobozi na ambasade yacu mu Bushinwa kugira ngo ifashe abanyarwanda bari muri uriya mujyi n'iriya ntara baba bafite ibibazo. Baravugana nabo bose, nibura 2 ku munsi baravugana kugira ngo bumve ko nta kibazo bafite. Icyiza ni uko kugeza uyu munsi nta n'umwe wari wandura iriya ndwara, kandi ufite ikibazo cy'umwihariko twahaye ubushobozi, twahaye uburyo ambasade yacu mu Bushinwa ishobora gufasha uwo ari wese waba afite ikibazo, ari kumwoherereza amafaranga yo kumwunganira. Bafite uburyo bakoresha, byo ntabwo bikomeye, na mobile money na hariya birahaba. Ibyo byose bituma tumenya uko buri wese amerewe buri munsi, kandi ufite ibyo akeneye ku buryo bw'umwihariko tukamufasha. Kandi uburyo byakozwe ngira ngo twabitekerezaga nibyo bitangiye kugaragara. Ubu burwayi burimo buraza buza hano, mu gihe mu Bushinwa hariya icyorezo cyatangiriye kiracyahari, ariko imibare iramanuka buri munsi. Kandi ho kubera ko hari icyorezo cyatangiriye, bubatse n'ubushobozi bukomeye kuko bwo guhangana na kiriya cyorezo. Bubatse ibitaro mu gihe gitoya, ibitaro bifite rwose ibitaro binini, ngira ngo bubatse nka 2 binini. Kandi n'amakuru tubona nuko buri munsi, murabona iyo abantu bafungiye mu ngo zabo badasohoka, bagomba kugezwaho n'ibyo bakeneye, ari bibatunga, ari ibindi bakenera. Bigitangira byari biruhanyije, ariko raporo tubona nuko uko iminsi yagiye ikurikirana byagiye birushaho kugenda neza,
ku buryo nubwo twavuganaga n'abana b'abanyeshuri bigaho cyane cyane bumva bavuga ngo mutuvana aha mutuvana aha, ubu byaragabanutse cyane ariko byashingiyeho n'ibyo kugira ngo tubyitondemo, kuko n'ubundi iyo tubazana tugasanga tugeze ahangaha icyorezo kiraje, twari kongera tukabafata tukabasubizayo, twari kubajyana hehe handi, icyorezo cyakwira isi yose uhungishiriza abantu hehe. ngira ngo uburyo bwiza ni buriya twakoze, ariko ntabwo byatubujije gukomeza gukurikirana kugira ngo turebe biramutse biraye hari ikintu gihindutse cyangombwa gikomeye, nabyo tube twabikora kuko nabyo twarabitekereje, ariko tukagenda dukurikira tujya n'inama tureba icyari gikwiye gukorwa. Kugeza ubu ngubu nuko bimeze, bitavuga ngo byararangiye twarabikemuye burundu, ariko tubikurikirana ku buryo bwa buri munsi, hagize ikindi gikenerwa gukorwa cyakorwa, ariko uko niko twabitekereje, ni nako n'ibyo twakoze n'ibyo, ariko buri munsi tuba dukurikira kugira ngo turebe niba hari ikindi cyakenerwa. Mu minsi mike ishize umukuru w'igihugu aherutse gutangaza ko yahagaritse minisitiri w'ubuzima bitewe n'uko yabeshye ibikoresho bihari byo kuba bapima cyangwa se bafasha umuntu wahuye n'iyo ndwara ya coronavirus. Kugeza ubu umuntu ashobora kugira impungenge ko u Rwanda rutiteguye guhangana na coronavirus. Ukuri ni ukuye? Ku bikoresho birahari bihagije? Ntabyo ibihagije ni bingahe ntabwo mbizi, ariko icyo nakubwira kiriteguye. Hari n'itsinda ririho rikurikirana buri munsi uko kiriya cyorezo kigenda gikwirakwira isi, tukareba n'ibikenewe mu buryo bwo gupima. Hari ahantu hateguwe twashyira abarwayi biramutse bibaye ngombwa, hari aho twashyira abakeneye gukurikiranwa wenda bataragaragaza uburwayi ariko dushobora kuba dukeka. Ibyo byose byarateguwe, n'ibikoresho byo gupima ndetse n'ibindi byose byakenerwa byarateguwe, ariko tugenda tubinoza buri munsi ku kiriya cyorezo cyitwara no kugenda gikwirakwira isi, tugenda tubinoza buri munsi, ariko hari ibyateganyijwe tutari twaranya tugikomeza kugenda twongeraho dukurikije uko icyorezo kigenda kinyanyagira hirya no hino, kandi tujya n'inama n'imiryango mpuzamahanga ibishinzwe, umuryango mpuzamahanga w'ubuzima ndetse n'ibihugu by'inshuti batugira inama, tukanareba n'uko abandi babyitwaramo kiriya cyorezo cyatangiriye. Ariko igihugu kiriteguye kandi kiracyakomeza n'imyiteguro. Hanyuma dusoza iki kiganiro ntitwabura gukomoza ku kindi gitero cy'inzige cyugarije ibihugu byo muri Afurika y'Uburasirazuba. Niho numvise kuzanageze mu ntara y'Ituri hano hafi muri Kongo. Ntabwo byari impungenge ku Rwanda ku buryo vuba hazagera mu Rwanda? Mwiteguye guhangana nazo? Iyo hadutse ikiza nka kiriya birumvikana ko inzego zibishinzwe zitangira kwitegura zikanakurikirana. Rero minisiteri ishinzwe ubuhinzi n'ubworozi biriya nabyo kiriya kizira gikurikirana buri munsi, kandi yatangiye kwitegura no gushaka ibyangombwa byo guhangana nacyo kiramutse kigeze hano. Ibyo ngibyo nabyo ni nk'ibindi byose twari tuvuga by'uburwayi bw'abantu, na biriya ni uko igihugu kigomba kwitegura kuba cyahangana n'ikiza nka kiriya kiramutse kije. Ni naho rero duhiniye iki kiganiro twajyanaga na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga akaba n'umuvugizi wa Leta y'u Rwanda Dr Vincent Biruta. Tubashimiye kuri iki kiganiro tugiranye. Urakoze cyane. Njye rero ndi Olivier Ngabiro, reka mbifuze kugira ibihe byiza muri hose. Bye.